Yes, nongeye kubasura nshuti bakunze bacu mudema kudukurikira umunsi ku munsi. Wowe udahwema gucyana ibiganiro n'amakuru tugenda tukugezaho uko bukeye n'uko bwije aho yagiye atandukanye. Nizere ko umeze neza cyane, naho bitameze neza ukomeze kwizera Imana iraza kuba yabikora neza fresh. Yes, nkwaye ikaze rero muri aya makuru ya siporo agezwe hano iwacu i Rwanda. Ni inkuru ikomeje kuvugisha abakunzi ba Rayon Sport, by'umwihariko ku mukinnyi nka Ombolenga Fitina. Ku munsi w'ejo yaje kuba yasohora itangazo cyangwa se yaje kuba yarekura ibaruwa ndende ivuga cyangwa se isaba ko yasesa amasezerano mu ikipe ya Rayon Sport. Ese Ombolenga kuki yanditse ko yasabye Rayon Sport ko basesa amasezerano? Niye mpamvu yabiteye, niye mpamvu nyamukuru yaje kuba yatuma Ombolenga afata umwanzuro wo kuba yasesa amasezerano mu bwumvikane n'ikipe ya Rayon Sport? Bamwe bati yabonye ikipe iremereye cyane hanze y'igihugu cy'u Rwanda, abandi bati ikipe ya Rayon Sport ntago yamuhembye, nta nubwo yamuhaye Lokritoma yasigaye, ngo dore ko ikipe ya Rayon Sport yugarijwe n'ubukene buremereye cyane, imaze amezi agera kuri 3 idahemba abakinnyi, n'abakinnyi yagiye irokirita ngo baze kwikinira yagiye ibaha amafaranga y'ibice andi ikaba itarayabaha. Ayo ni amakuru ari gukomeza kugenda avugwa hariya mu ikipe ya Rayon Sport, n'inkuru zigiye zitandukanye ku bakinnyi ba Rayon Sport bari kugenda basesa amasezerano bagiye batandukanye. Si Ombolenga gusa, ni benshi cyane bari kugenda bifuza ko basesa amasezerano n'ikipe ya Rayon Sport, kubera ko impamvu nyamukuru nta yindi, Rayon Sport ntabwo ihemba, nta nubwo yatanze Lokritoma, n'amaprime ntago iyatanga uko bikwiye. Bana nanjye rero muri aya makuru agezeho usaba kugira uruhare gukanda kuri buto ya subscribe kuri Cardinal TV. we ugeze kuri channel bwa mbere, nyaboneka wibuke ukande kuri buto subscribe kugira ngo amakuru ya siporo cyangwa se amakuru y'imikino hano iwacu Rwanda, amakuru arimo kugenda avuga mu makipe aremereye hano, by'umwihariko ndavuga Rayon Sport, APR FC, AS Kigali n'amakipe agiye atandukanye aremereye hose. Tugenda turebera byinshi kuri aya makuru abagenda ari kuvuga mu makipe agiye atandukanye. Njye mugiye kubana muri aya makuru, nitwa Pacifique, nkwaye ikaze rero. Yes, ibyacu n'ibitina, reka tugaruke turebere hamwe iyi baruwa Ombolenga yaje kuba yandikira ikipe ya Rayon Sport, by'umwihariko ubuyobozi bwa Rayon Sport, dore ko iyi baruwa yanditse ku itariki 6/2025. urumva ni ku munsi w'ejo nibwo yaje kurekura ibaruwa iremereye cyane asaba ubuyobozi bwa Rayon Sport ko baza kuba basesa amasezerano mu bwumvikane, hatajeho izindi mpaka cyangwa se hatajeho izindi manza, kuko baramuhemukiye cyane. Ngo impamvu nyamukuru Ombolenga yatangaje avuga ko adashaka gukomeza n'ikipe ya Rayon Sport nuko itamuhemba uko bikwiye, cyangwa se amasezerano bagiranye muri contract asinyira ikipe ya Rayon Sport. Ikipe ya Rayon ntago yigeze iyubahiriza umunsi n'uyu nguyu, dore ko kumuhemba itamuhembera igihe, ndetse na Lokritoma bamuhaye igice na n'ubu bakimurimo. Nawe urebe umwaka ugiye kurangira bakimufite Lokritoma. Ni ibintu bitangaje cyane, ni ibintu bikomeye cyane. Hari mu ikipe ya Rayon Sport iri komeza kugenda ivugwamo ubukene bwa hato na hato, ubukene bwa buri munsi budashira hariya muri Rayon. Gusa amakuru arimo kuva Ishoronge aratangaza ko, cyangwa se inkuru iremereye cyane kuva Ishoronge iravuga ko Ombolenga ashaka kuba yasubira mu ikipe ya APR Nyamukandagira mu kibuga kikarasa ibitutu. Ingo iramukeneye cyane kugira ngo aze kufa yafasha Byiringiro Jean Gilbert aka Kagege ukina ku ruhande rw'iburyo hariya muri APR. Ubuyobozi bwa APR FC buti uwo ni umwana wacu, niyigarukire, n'ubundi yari asanzwe ari uwacu, nta mpamvu n'imwe yo kuba yaza kuba inzara yamwicira muri ibyo bishanga byo mu Nzove. Niyizamukira Ishorongi, nta kibuze kiba kiriyo. Iyi ni inkuru yakiriwe n'abakunzi ba APR bagiye batandukanye aho bari hose. Iyi breaking news ikomeje gushimisha abafana ba APR, bavuga ngo nta cyiza cyo gutunga nka Ombolenga. Nkuko uri kumubona muri screen yawe, ubundi Ombolenga yari umusore umeze neza cyane mu ikipe ya APR. Ni umusore ufite porofenere, ni umwana wa ikipe, nta mahana agira muri we, nta kibazo kiwe. Niyo mpamvu APR FC yifuje kuba yakongera ikamugarura agakomeza akayikinira. Bamwe bati Ombolenga niyigarukire Ishorongi, abandi bati ibya Rayon Sport bikomeje kuba byagorana cyane, byabaye akasa mutwe, sinzi aho bishira abiri ikwerekera. Rayon Sport ikomeje kuvugwamo ikibazo cy'ubukene
ndetse no kudahemba abakinnyi. Ibi bintu biraza kuba byagenda bite? Ibaze noneho ikipe ya Rayon Sports niramuka itakaje igikombe cya shampiyona, noneho sinzi uko bizanagenda. Bamwe bati nubwo yanagitwara ntiyasohoka kubera ko nta bushobozi ifite bwo kuba yasohoka, nta bushobozi yabona bwo kugira ngo isohoke ije kuba yaje gukina imikino nyafurika. Iyo ni inkuru ikomeje kuba yavugisha abantu benshi bagiye batandukanye, ariko muri APR FC ntibyishimo gusa kubera ko bagiye kwakira umwana wabo Ombolenga Fitina. Reka mbashimire mwe tubanye muri aya makuru yaragezweho muri aka kanya mu kuvugwa hariya muri Sports no muri APR. Ndabashimiye cyane, komeza kugira byiza, Imana ibarinde. Ciao ciao.